Ngo murakaza neza rero kuri YouTube channel yanyu ya Ira Official nk'uko muzi na muhungu wanyu Iradukunda Shiva. Uyu munsi rero tugiye kwinjira gato mu buzima bwa Burna Boy, dukomereze no mu Rwanda turebe umwana ushobora kuba ari gutera ikirenge mu cya Burna Boy. Mbere na mbere tugiye gutangira ubundi ngo muri kureba ku mafoto ni Burna Boy, gusa Burna Boy ntabwo yahoze uko nguko, ntabwo yahoze ari umukire nk'uko muri kumureba ngo ku mafoto yawo ya, kandi nyine ntabwo ari n'ibintu yavukanye, ntabwo ari ibintu yavutse nyine ari imitungo y'iwabo ya. Burna Boy yarakoze cyane. Burna Boy ubundi yari umwana muto cyane. Ndagira mbibutse ko Burna Boy ubu ngubu ari kuza ku mwanya wa mbere muri uyu mwaka wa 2025 mu bahanzi b'abanyafurika bo muri Nigeria ndetse no muri Afurika ubundi muri rusange, ufite amafaranga atubutse ndetse afite n'izina rikomeye ku rwego mpuzamahanga. Ubukire nyine bwe bubarirwa mu madolari menshi cyane, akurikirwa na Wizkid ndetse n'uyu bita Davido, Tiwa Savage, Olomide, Don J, hakaza Yemi Alade, hakaza Tubebe, hakaza Pino. Ubundi abo nibo baciye abantu 10 wavuga ko bafite agatubutse muri Nigeria. Gusa nitujya muri Afrika yose ntabwo ari abangabo bari buzemo, kuko muri Afrika yose turahasanga Burna Boy ku mwanya wa mbere, dusange Wizkid ku mwanya wa kabiri, dusange Davido ku mwanya wa gatatu, Diamond Platnumz ku mwanya wa kane, ku mwanya wa gatanu turasanga Mr King wo muri South Africa, ku mwanya wa gatatu turasanga nanone Tiwa Savage, ku mwanya wa kane turasanga Yemi Alade muri Nigeria, ku mwanya wa munani Tubebe muri Nigeria, ku mwanya wa 9 turasanga Olomide muri Nigeria, ku mwanya wa 10 turasanga Sauti Sol muri Kenya. Ibi ngibi rero ntabwo turi bitindeho, gutata dukomeza turebe tise Burna Boy ubundi akiri umwana. Burna Boy yifuzaga ubundi kuba hero. Muzagenda mureba, hari na filime yigeze gukora yo mu gitente nyine bya bindi by'abana, yiyise hero nyine, ubona ko azaba intwari nk'uko nguko yabigezeho. Yari umwana nawe ukennye, gusa yari afite impano yo kuririmba, anabikorera cyane nyine, areba ko byamugeza imbere. Iyi rero Burna Boy kuri uyu munsi ndagira ngo ubwire ko afite amafaranga menshi cyane, kuko ari kwarirwa hafi mu madolari miliyoni 22 kujya kuri 35. Ayo ni amafaranga menshi cyane utapfa kwigonde cyangwa utapfa kubonana umuntu uwo ari we wese. Kandi ndagira ngo umenyeshe ko Burna Boy igitaramo yagaragayemo baba bashobora kumwishyura amafaranga ari hejuru ya miliyoni y'idolari. Ubwo ngo ni miliyoni imwe y'idolari, kandi utabazemo indege, private jet, utabaze urugendo ari bukore, utabaze hoteli y'inyenyeri 5 ari buraremo, utabaze n'ibyo ngibyo n'imodoka ziri muyerekeze n'ibyo ari buzemo, nyine utabaze bya konti. Murumva ko ari umuhanzi ufite izina rikomeye cyane, by'umwihariko mu Rwanda, muri Nigeria ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye nyine byinshi cyane. Uyu Burna Boy afite izina rikomeye cyane. Uyu Burna Boy rero impamvu nifuje ko tumugarukaho, uwo mwana muri kureba aha ngaha mbere ni umwana nyine ufite impano ubundi nka uyu nguyu Burna Boy. Burna Boy ndagira mbaze nkubwire ko amazina y'ubundi nyakuri atari Burna Boy, ubundi amwita Ebnou Oguru. Ebnou Oguru niyo mazina yiwe nyakuri. Uyu nguyu rero Damini nyine Damini Ebouolu Oguru. Uyu nguyu rero ndagira ngo banze ntabwo tujye kugeranya n'uyu mwana, kuko Burna Boy arakuze cyane. Gusa uyu mwana ndagira ngo umenyeshe ko nta foto n'imwe yiwe wabona ari guseka. Icyo nacyo ni ikintu tugiye kureba noneho tuvuga ati se, kandi kumusetsa ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu abanyarwanda dukwiye gukora. Kubona umwana ufite impano nk'iyi ngiyi, afite indirimbo nyinshi cyane, hari bita Crazy Mix, ni umwana nyine. Noneho ndagira mbamenyeshe ko mu minsi iri imbere, ntabwo ari iminsi myinshi, nimvuga iminsi iri imbere ndavuga n'iminsi 3 cyangwa icyumweru kimwe gusa, ndabizi neza ko agiye gusohora indirimbo ikomeye cyane. Ntabwo ari indirimbo imwe, ni indirimbo ebyiri agiye guhita asohorera hanze icyarimwe, nyuma y'igihe kinini cyari gishize nyine adasohora indirimbo. Murajya kuri channel yiwe rero, ni ibintu byoroshye cyane, ugakora subscribe. Ni ibintu bitatwara n'amasegonda 3 gukora subscribe gusa ukareba n'izo ndirimbo, ni ibintu byoroshye cyane kugira ngo tuzamure uyu mwana. Rero tukiriye kuvuga rero kuri uyu muhanzi wacu Burna Boy, ni umuhanzi nyine nawe nababwiye ko net worth afite ari miliyari 22. Uyu mwana rero tugiye kureba kuri net worth ye cyangwa se ku mutungo afite, dusanga nta n'ibihumbi 100 afite kuri telefone. Urumva rero ko ari ikintu kigayitse kubona abanyarwanda. Uzakunda kubona kenshi cyane abana b'abanyarwanda kugira ngo batere imbere bashobora kuba babitewe n'umuryango mu social media. Gusa natwe YouTube channel yiwe ni bamufisha gusa, kandi ndagira mbamenyeshe ko amazina yiwe nyakuri bamwita umundi Bamporiki Innocent. Mugende rero mukore subscribe.
ntabwo ndumva ngo umunyarwanda wabaye uwa mbere muri East Africa, kandi ni ibintu nyine tuba duharanira cyane, tuba dukora cyane. Ndagira ngo nkumenyeshe ko rero uyu mwana nimba utaramuha subscribe, genda umuhe subscribe urebe n'ibyo akora. Erega mujya mugenda munavuge congratulation, nimba umuntu akoze neza byibuza muhe niyo motivation, mubwira ati congratulation, ni ibintu bihagije gusa. Nta kuntu umuntu wabona indirimbo y'inyarwanda ngo ugende uyirebe gusa, nurangiza urebe iyo muri Amerika umubwire congratulation afite nka comment zirenga 100,000. Iyo comment yawe nta nubwo ateze kuyireba, gusa wa wundi uri hasi wagagobye gutera comment byibuze ukamuha niyo motivation, ukaba utayimuha niyo byibuza niyo comment ngo nawe wishime. Ndabakunda cyane rero, niba kino kiganiro kikunyuze cyangwa niba nawe ufite ibikorwa ukora bwo ndavuga impano, wanyandikira ngo muri comment nkagufasha tukareba ko twazamura impano yawe. Dore ni twebwe Rwanda rw'ejo, kandi ni twebwe musingi w'igihugu cyacu. Ndabakunda cyane rero, ciao ciao. Bashaka ibikoresho byiza kandi byoroshye kubikoresha kandi binahendutse, haba ibyo mu muryango nyine cyangwa se ku content creator, haba ibyo mu ngendo nk'amashakoshi muri kureba aho ngaho imbere, y'abagore, iby'abagabo, kogosha tondezi n'izindi mashini, haba microphone, by'umwihariko nyine ibikoresho byinshi cyane, wahamagara kuri nimero uri kureba aho ngaho twabikugezaho.